ubwo imibiri yabo ngabo bari bitabye imana iri hehe iracyari muri mubwekabare ntago iragera ino yego ariko ibyo turimo mu kanya turaza kubaha andi makuru Impemuro TV icyanejeje nanejejwe nuko ambwiye ati twanejejwe nuko umushumba wa DPR ndayizeyizaye yemeje agashyira umukono ko umushumba wo muri DPR Pasteur Théogène Ndabyimana ati byatunejeje kubitorero ritamwihakanye byatunejeje kubitorero ryavuze ko ritakaje umushumba yego ni inkuru nanone nziza kuba umuntu atashye yitabye Imana itorero rifite ubuhamya bwiza kuri Impemuro TV nuko batube hafi nk'umuryango batube hafi nk'abantu bacu pasiteri yari uw'igihugu yari uw'itorero pasiteri yari uwa famiye yari uwa buri muntu wese rero turabasaba ko batuba bugufi ya muri byose yego biba bikenewe ni byinshi umuryango ukeneye abantu yego dukeneye abantu bakomeza kutuba hafi Impemuro TV pasiteri yari umuntu ukomeye kuri njye mbere y'uko abana muramu wanjye yari umuntu ukomeye twabanye mu buzima bwo gusenga mu buzima bwo gukorera imana yari inshuti y'umugabo wanjye cyane hanyuma rero buriya twanakuze n'ubukwe dukurikirana Impemuro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi bihanganisha twihanganisha umuryango wa Pasteur Théogène Nzahuke ndetse n'umuryango mugari yari afite witwa Nzahuke tunihanganisha n'umuryango w'abakristo n'itwihanganisha itorero rya DPR muri rusange twihanganisha n'abantu bose bakunze Pasteur Théogène Nzahuke nkuko twatangiye tubibabwira dutangira n'urugendo rwo kuza mu rugo kwa Théogène ubu niho duhagaze mu rugo iwe kwa Pastor Théogène irango baraza kubana barabibona mu mashusho imyiteguro irakomeje urabona hari imodoka ziri kuza zizanye abantu baje gutabara ndetse nizizanye ibikoresho byo kwifashisha mu kiriyo cyane cyane ngirango babonye ko hari imodoka yaje izanye intebe zo kwicaraho ndetse ni n'abadekorateri n'indabo nazo zirahari ngira ngo wenda inyuma bari kubibona ko nibyo bikorwa biri gukorwa byo kudekora byo gutera intebe ngira ngo barabone ko intebe zirateye donc abantu bamaze kuhagera batangiye kuhagera buri muntu wese uyagira igikorwa akorera abo yashyingiye ngira ngo wababonye abo yafashije abari mu muryango abo babanaga ngira ngo wababonye kwiyakira byanze nibiza kudukunda turasoganira nabo ariko bitewe n'ukuntu twasanze bameze ntago byoroshye ariko turagerageza twabonye cyane cyane abasore babaga ku muhanda bavuga ko Pastor Théogène niwe papa wabo niwe papa wabo nako bavuga niyo mpamvu nabo ntago byoroshye kugira ngo bagire icyo bavuga muri kano kanya kuko uwo muri uri kwegera wese ari kugira ngo ugire icyo umubaza agata aturika karira kandi nabonye birandumva sigomba ngo tubishyire muri kamera mu gihe batarabohoka uburyo bashobora kuba bavuga bavuga uko babyakiriye cyane ko batari babonana na mami wabo ubwo turavuga mama pasteur madame wa pasteur Théogène ntibarabonana donc urumva bari communique bari hanze bari mu Rwanda ngo rimeze gutya urumva ntabwo batuje nabo tukiri aho ngaho reka tubanze twereke abantu uko ahangaha hameze urabona Pastor Théogène bya byose ni umugabo wabonye ubushobozi amaze kubona ubwo bushobozi abasha no kuba yabukoresha bumva yabonye support nyinshi ndetse birangira bikoze reba uhagaze nk'aha ngaha urabona igipangu yubatse yego igipangu yubatse reba byonyine biragaragara ko na wa muntu wamufashije burya iyo arebye akabona hari ubuzima bwarahindutse araho yavuye ari naho yageze ya just aravuga uti ntabwo sinafashije ingayi cyangwa se meze gute
kandi imiyurebye n'ibikorwa yakoreraga abandi bantu nababajwe n'amagambo wa mubyeyi twagandiye yatubwiye yego yatubwiye ngo naramukoreye ndekora inonzo inyikotera ariko ansezeranya ko nanjye azanyubakira kandi yaragiye kubikora arabo yubakiye nzi none apfuye yego atabikoze ubikoze urabona ko ariko Pastor Toje nawe yubatse inzu nziza cyane ariko wayibonye yubatse inzu nziza cyane ndetse naha batubwiye ko ari ibikoni naho urabona ko ni heza pe ni heza urabona ko hari abantu benshi abakristo muri ADPR abakristo mu macace atandukanye bose bari ahangaha baje gufata mu mugongo umuryango wa Pastor Toje ndetse n'inshuti n'abavandimwe n'abana gusa abana ba Pastor Jean babonye nababonye ngira ngo urabona uyu mubyeyi uri hano yitwa mu music ni muri umuntu wa madame Pastor Jean yego warumuzi ntabwo nari muzi yego ni kuyita najyaga mwumva aba mu music mu music urumva niwe wasigaranye abana wasigaye ku rugo aho umukuru we yagiye ku yagiye Uganda aho yajyanye na bamwe mu baturanye biba ndetse n'inshuti kureba uko bimeze Uganda biriya nyine birabyago twagize inshuti za Pastor Jean ndetse n'abavandimwe biwe mu makuru rero wenda maze kwakira angeza aka kanya nayo uko umubiri wa Pastor Jean nzaho kibageze mu Rwanda agiye kumujyana mu buruhukiro bwa Faisal tuvugana mu biri wamaze kugera mu Rwanda bagiye kumujyana mu buruhukiro bwa Faisal ntago byoroshye ariko byoroshye kubyakira ndetse no kumva ngo Pastor Togene yari afite inyigisho abantu benshi bakunda hari umumama mpamagaye mu gitondo arambwira ngo yifuza guhura na Pastor Togene ngo agire icyo amubwira kuko yamuhinduriye ubuzima yakuye abantu benshi ku muhanda yakuye abantu benshi mu biyobyabwenge yafashije abantu benshi kwiyakira donc ni umuntu wabwirije abwiriza muri style ye ndetse abantu bakajya banagira ikibazo cyo kwa depere ishobora kuzamutenga bitewe n'uburyo cyabwiriza umuntu n'uburyo cyabameze dore ko hano bigeze kumva testimony ko bigeze kumukasa umunsi umwe ariko bitewe n'uko yari afite umuhamagaro w'Imana muri we ndetse kandi afite misiyo y'Imana yo gukura abo ngabo mu byo byabwenge gukura abo ngabo ku muhanda arakomeza cyanejeje nandi muri kuganira ngira ngo umwe mu bo yashyingiye icyanejeje nanejejwe nuko ambwiye ati twanejejwe nuko umushumba wa ADPR ndayizeyizaye yemeje agashyira umukono ko umushumba wo muri ADPR Pastor Togene yitabye Imana ati byatunejeje kubitorero ritamwihakanye byatunejeje kubitorero ryavuze ko ritakaje umushumba yego ni nkuru nanone nziza kuba umuntu atashye yitabye Imana itorero rifite ubuhamya bwiza kuri ariko Pastor Togene iyo urebye nk'ikiganiro twakoranye n'abantu bose baba bana cyangwa abakuru yarafite ubuhamya bwiza pe afite ubuhamya bwiza yakijije abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyane cyane twavuga mu buryo bw'umwuka ndetse n'uburyo bw'umubiri kuko ni ntabwo yakoraga ibikorwa ntabwo yavugaga byanakoraga ntabwo yabwiraga abantu kuva ahantu ahubwo yanabakuraga akabafasha akaza akabarihirira ngira ngo wumvishe abana bafite ikibazo cyo kubiva se ko agiye turiga dute hari umwana Pastor Togene yafashije kwiga kuri ubu ngubu akaba yaragiye kwiga mu mahanga rero amaze kubona ikigo ndetse ayavuze ko we uwo mwana yarategereje ngo Pastor Togene ngo muhereze tike y'indege nyine amwishyure tike aflying agenda ajya kwiga ya ndetse ntekereza ko umwana ku cyumweru yakabaye ariko yakagiye ku cyumweru ngomba kugenda ku cyumweru urumva ko ntago byoroshye nubwo yitabye Imana ariko nta bushobozi bwari buhari bufatika bwo kuba yakomeza kuvuga ngo wenda arahita azahita agenda cyangwa se urumva birasaba ko abanza akanategereza akareba ko wenda nyine abaterankunga ari cyo bamufasha akabona iyo tike akajya kwiga kuko nyuma y'ubu buzima riga ubuzima burakomeza reka rero wenda tukiri tugihagaze aha ngaha tubanze tubahe nimero ya mama Pastor ni madamu wa Inzahuke kanyirebe eh
reka tubahe nimero ya mama pasteur madame pasteur nzahoke ni 0783 4 1 3 0 8 5 reka nyisubiremo ni 0783 4 1 3 0 8 5 iyo uri mu mahanga wandika kamenyetso ko guteranya 2 5 0 7 8 3 0 8 5 iyi nimero turaza no kwishyira ku kiganiro kugira ngo tubingingire abantu wenda badukurikira ari kutera muri aka kanya ushingiye ku bikorwa yakora ushingiye ku bantu yagiye afasha ushingiye ku kwijambo ry'Imana yagiye abwiriza niba ufite igiceri cy'ijana niba ufite 200 niba ufite idolari ijana niba ufite idolari 200 izo nimero za telefone tubahaye dushyize hasi ku kiganiro birashoboka ko atakwitaba birashoboka ko wamwandikira ntagusubize bitewe n'uko wenda ntabwo bimworoheye ariko wowe kora iki umutima ukwemeza sendinga kuri iyo nimero ya telefone kugira ngo tumufashe wenda umukozi w'Imana aherekezwe neza ashyingurwe neza aherekezwe neza ndetse n'abana asize mu cyubahiro akwiriye umukozi w'Imana. Urabona urundi rupfu rwa Pastor Theogene ni iki rukwiye kwigisha abantu? Rukwiye kwigisha abantu ko ntawe uzi umunsi n'igihe kuko ntekereza kuretse ko mu buzima bwe yarabayemo yarabaye mu buzima bwo kwitegura no kubana n'Imana ariko uburyo urupfu ukuntu rwamutunguye ntabwo yari yiteguye ko yataha ariko kuko yarabayeho mu buzima bwo guhora yitegura abana n'Imana bibaye byiza cyane kubera ko ntabwo atunguwe mu bundi buryo. Yego rero ku muntu wenda udukurikiye muri aka kanya uri kutureba reka tumwibutse ko nawe azapfa natwe tuzapfa bitume dukora imirimo myiza tuzibukirwaho aho usanga ababyeyi abana bari kurira bavuga ngo aragiye yadufashaga donc bise binyibutse inkuru yo muri Bibiliya tabita umunsi yitaba Imana abapfakazi n'imfubyi bararize baravuga ngo aragiye niwe watuboheraga niwe wadudoderaga imyenda yo kwambara bararira bituma Imana imugarura mu buzima birashoboka ko wenda Pastor Theogene Imana itamugarura mu buzima ariko ikagarura mu buzima abana be abana bakabaho neza imirimo yakoze ikazafasha n'abana be. Twibutse umuntu dukurikiye gira neza ukiriho inezo zayisanga uzayisanga imbere ya mu gihe tukiri gukomeza gukurikirana ibiri kubera ngo ariko tubwire ko babona ko imyiteguro yo ku ikiriyo igeze yego irarimbanyije abantu bahageze ari benshi bari kubaka ndetse no guteguraho abantu bashobora kwicara rero niba mama pasteri yageze hano mu Rwanda birumvikana reka tukomeze tegereze wenda turategereze mu kanya turaza no kuba no kubagezaho umuhango w'ikiriyo ya ijoro ry'ikiriyo turaba duhari ndetse na gahunda yose uko zizagenda zikurikirana tuzagenda tuzigeza ku bantu tubere kuko bimeze nibutse abantu badukurikiye iyo nimero ya telefone icyo ufite aba ari cyo ushyiraho kandi nawe umunsi uzaba ugeze mu bibazo ntawe ukureba ntawe ukwitayeho ntawe ugize gute ibyo ngibyo nawe bizakugarukira nawe ubone amaboko agufata. Yego reka tube dusubikiye ahangaha mu gihe iyi ni update turi kubahereza reka dushake abo abana ba Pastor Theogene tubaganirize uko bimeze. Murakoze cyane muri isi tuba turi mu rugendo tuyinyuramo dutambuka iwacu ni mwishije kuko rero twatangiye tubibabwira turi mu rugo kwa Pastor Theogene uyu turi kumwe ni mu music abantu benshi muramuzi ni murumuna wa mama pastor mu music turabakiriye murakoze cyane twatangira mubwira abadukurikiye nitwa Nyushwa mama kwa Ange Kelly abantu benshi banzi ku izina ryitwa mama music. Ahangaha turi tudusanze kwa Pastor Theogene Nzahuke. Inkuru y'uko yitabye Imana mwayimenye ryari mwayibwiwe nande? Njye nayimenye mu masaa 5 za nijoro hari umuntu wampamagaye ambwira ati ibintu yumvise nibyo mpita mpamagara telefone nahamagaye yitabwa n'umuntu wari uyifite wayitoye y'umusore bari bari kumwe witwa Donati mubaza amakuru uko bimeze ambwira amakuru uko byagenze. Yego ya mu music wenda abantu benshi ntabwo bari bazi ko
Naya mama pastor ari mukuru wawe. Niwe mutoya kuri nge. Ni murumuna wawe? Yego. Mama mushurebye mu muryango. Pastor Theogene akiri umusore twarabanye cyane. Nasiye n'umuvandimwe wanjye. Twabanye mu buzima bose. Pasiteri yari umuntu ukomeye kuri njye mbere y'uko abana muramu wanjye. Yari umuntu ukomeye twabanye mu buzima bwo gusenga, mu buzima bwo gukorera Imana. Yari inshuti y'umugabo wanjye cyane. Hanyuma rero buriya twanakoze n'ubukwe dukurikirana. Asiya ni umwana wangwaga mu ntege, ni umwana ungwa mu ntege, niwe muto kuri njyewe. Nubwo abantu bavuga ko ari we mukuru, ariko niwe mutoya kuri njyewe, ndamuruta. Ubwo rero abantu benshi barabizi, twarareranwe, twarakuranye. Mbese Pastor Theogene mwamenyanye mbere y'uko abana na murumuna wawe? Yego. Akiri muri bwa buzima yavuze yabagamo? Yego. Urumva hari abantu wenda batabyumva neza ukuntu, ariko madamu pasiteri ni umuvandimwe wanjye. Yego. Watubwiye ngo baguhamagaye saa tanu z'ijoro bakubwira uko byagenze, bakubwiye ko byagenze gute? Mpamagaye yambajije, arambaza ngo mbese inkuru yumvise ko pasiteri yakoze impanuka niyo? Ndamubwira nti ntabwo ndabimenya. Ndamuhamagara sista nyine, arambwira ngo nawe amakuru ntiyari yamenya neza. Hanyuma ambwira ko ari kumwe na Donati. Ndamuhamagara telefone ya Donati, yitabwa n'umuntu w'Umugande. Tubasha gukominikana, mbwira ko babashije gusatura urugi rw'imodoka Donati we bakamukuramo, bakamujyana kwa muganga mu irwariro iyo ngiyo. Hanyuma abandi bo bahise bamara kwitaba Imana ngira gute. Yego. Ni imodoka ya Simba yavaga i Kigali ya yuriye akamodoka kabo. Yego, no kuyibakura hejuru byatinze cyane, kuko cyaraye kikibariho burinda bucya, bagikuyeho mu gitondo. Basanga bitabye Imana? Yego, bari bitabye Imana. Urumva ayo ni amakuru wamenye icyo gihe? Ubu ngubu noneho amakuru ufite muri kino gihe, muri aya masaha tugeze, urabona tugeze hafi saa cyenda hano i Kigali? Yego, amakuru dufite ntabwo umurambo uragera inaha. Ariko mukanya ushobora kuba turaza kubaha andi makuru uko turi kubikurikirana. Ariko umurambo nturagera inaha, izindi gahunda ziri bukurikireho turagenda tubamenyesha nta kibazo. Amakuru mwakiriye ni abantu bangahe baguye mu iyo mpanuka? Urumva hari Pastor Theogene, Pastor Theogene n'abandi bantu bari bari kumwe. Urumva sister nyine, urumva we yahageze mbere batari bamukura mu modoka. Urumva we ntiyabashije no kubyitaho cyane, kuko ni ibintu bigoye kubyakira. Ariko amakuru dufite ni uko ari abantu batatu bahise bitaba Imana na Pastor. Yego. Muri abo batatu bitabye Imana ni nde nande? Ni pasiteri? Ntabwo njyewe mbazi, kuko amakuru mfite ni uko pasiteri yari agiye kureba bari abashyitsi bari bavuye hanze. Yego. Ubu murumva mumeze mute? Bigaragara hano ari ku myiteguro y'ikiriyo, ariko nyirizina, abana, abo yareraga hano mu rugo bameze gute? Abana nyine turi kubakansoringa, ariko ntabwo bari nta muntu n'umwe ari twebwe, ari n'abana bari hano. Uko murabizi ko yareraga abana benshi, yakuye mu muhanda, nta n'umwe uri kubyakira. Ntabwo byoroshye, ntabwo turabyakira,
n'inkuru babaje n'inkuru y'umwijima ku buzima bwacu ndango byoroshye yego kubyakira ntiturabyakira ariko nta kundi kuko pasta yari intangarugero niwe Obadiya wari uriho ubu ngubu hari umuntu ufasha abantu atari uko afite byinshi yari umuntu wita ku bantu bose nta n'umwe arobanuye cyane cyane ku bantu bababaye ubwo rero abana nk'aba bana bavuye mu muhanda byo kubyakira byanze ni ukubaba bugufi ariko ntabwo byoroshye kubyakira yego aha ngaha ndabona hari abantu benshi imyiteguro igeze yo kumushyingura cyangwa se wenda y'ikiriyo ikiriyo cyo kigomba kubaho ariko indi myiteguro yo turagenda tubamenyesha amakuru uko biri buze kugenda bigenda wenda icyo mwakwifuza ku bantu bakunze Pastor Théogène bakunze uyu muryango we ku bantu bagiye bafashwa bagiye bahemburwa n'ibyo yakoraga n'inyigisho yatangaga ni iki mwakagaye icyifuzo nyine ni uko batube hafi nk'umuryango batube hafi nk'abantu bacu pasiteri yari uw'igihugu yari uw'itorero pasiteri yari uwa famiye yari uwa buri muntu wese rero turabasaba ko batuba bugufi ya muri byose yego biba bikenewe ni byinshi umuryango ukeneye abantu yego dukeneye abantu bakomeza kutuba hafi yego hari umuntu wakomoje wo bita ngo Donate yego Donate nawe urumva Pastor Théogène twarabanye na Donate nawe ni umwana nasanze arerwa n'umugabo wanjye ntabwo byoroshye bino bintu ariko nta kundi hanyuma rero Donate twarabanye dukora mariage babana turakomeza turabana kugeza igihe yaje kugira kugenda nawe bitewe n'umurimo yari afite iwabo mu bihe byashize nawe yakoze impanuka nyine yari ari kumwe na pasiteri ariko we niwe batemye urugi bamukuramo yabashije kurokoka yarokotse ariko ari habi ubuzima bwe buri habi cyane ku buryo nakwinginga buri munyarwanda wese ufite umutima yaba ari umunyarwanda yaba ari umunyamahanga ufite umutima utabara rwose yagira icyo akora ku buzima bwa Donate kuko ari habi ameze nabi ubu we babashije kumuzana ari Faisal yego Donate ni umwana w'imfubyi ntagira papa we ntagira mama we nitwe banyarwanda afite ndabasaba ko uwagira icyo yakora yagira icyo ashobora ashobora kunyuraho nkamuyobora ari Faisal yakunyuraho yakubona gute nimero zawe za telefone nimero zanjye za telefone ni 0 7 5 6 6 21 29 mukwihangana ubu Donate yamaze kugira Faisal ari kwitabwaho n'abaganga yego ubwo imibiri yabo ngabo bari bitabye imana iri hehe iracyari muri morgue kabare ntago iragera ino yego ariko ibyo turimo mu kanya turaza kubaha andi makuru reka tubabwire mukomeze kwihangana kandi n'inshuti n'abavandimwe badukurikiye bashobora kuba bazi Donate yari umukozi w'Imana yari umuhanzi uririmba indirimbo zihimbaza Imana bamugeraho Faisal ahantu arwariye mwabashije kumenya wenda icyumba arimo icyumba ntabwo ndakimenya ariko mu kanya ndaza kukibabwira kuko bari bataragena icyumba bamushyiramo nibwo bari bakimwakira nawe nibwo ahageze ubwo nibaza kukuvugisha kuri iyo nimero baza kubabwira uko bimeze hanyuma
Madamu Pastor Théogène nawe aha nimero ariko atari uburyo bwo kumuhamagara wenda ari nk'ubundi buryo bw'ubufasha yego nimero ye ni 0783 41 35 hanyuma abashaka kuyoboka aho turi nabaha nimero yanjye bakampamagara iyo nimero ya Madamu Pastor baruyeho uwanyana Asia hanyuma uwashaka kugera aho turi ahangaha mu rugo wagiye kubera ikiriyo yampamagara kuri telefone yanjye nkamuyobora nta kibazo 0785 66 11 29 murakoze cyane mukomeze kwihangana yego none murakoze